iyo tuvuga yuko ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana tuba tuvuga iki tuba tuvuga yuko all scriptures ibyanditswe byose atavuyemo na kimwe nuvanga kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe byose ari mwuka wera wabitanze ari Imana yabitanze icyakabiri gikomeye kuruta icyo ngicyo iyo tuvuze yuko ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana tuba tuvuze yuko buri ijambo ryose ryo mu byanditswe byera ari Imana yaritanze ibyo bintu biratandukanye hari ukuba ibyanditswe byera byose uko bingana byarahumetswe n'Imana in general ariko wenda Imana yaje ikabwira umuntu ati rero uriya agakiza n'ubu hanyuma Paul akicara agashaka amagambo abyandikamo ubisobanuye yuko nyine agashaka amagambo yihimbira kugira ngo ahuze na bya bintu Imana ishaka kuvuga niyo mva aba liberals nubwo ngo abatemera ko ibyanditswe byera byose ari Imana bitanze bajya bavuga yuko atari buri ijambo ryose riri muri Bibiliya ryavuye ku Mana yego igitekerezo cyose muri rusange n'Imana yagitanze ariko amagambo yo harimo nyina y'abantu nubwo ngo hari ukuntu umuntu yicaraga kanaliza situation akumva uburyo bwiza bwo kuza kwivugamo n'ubu ngubu buvuye mu bwenge bwe butavuye ku Mana simvuga yuko ibyanditswe ababyandikaga bameze nk'abatwawe kwa kundi nyine abadeperi bahanura ngo ubwenge budahari oya yandikaga be yabitekerejeho ari no kureba situation ihari ariko buri jambo ryose ryaba kwandika ni mwuka rero bagari muhaye aho ni Bibiliya itandukana n'ibindi bitabo niyo mpamvu tuvuga yuko iri inerrant nta kosa ririmo na again ibyo bisobanuye iki qualification ya kabiri ntabwo bisobanuye yuko ibyandi amagambo yose ari muri version zose ari mwuka rero wayatanze icyo nacyo ni ikindi kubera yuko nshobora gutranslatinga bibiliya nyivana mu kigiriki nshyira mu kinyarwanda nashyiramo kwibeshya muri grammar mu kibonezamvugo urabyumva cyangwa se n'indi kosa ryose nkagira ijambo ntibagirwe kwandika so ntabwo rero ntabwo bisobanuye yuko muri buri ndimi zose amagambo yanditsemo abantu batranslate abantu bahinduye bibiliya nabo bari inspired nk'abayanditse gusa bibiliya yandikwa the original writers abayanditse bwa mbere bose ikintu cyose wandikaga buri jambo ryose wandikaga ariyo mpamvu uryano hari warwana no gushaka kumenya ni gute nakwiga izindi mibanditsemo kugira ngo mbashe kugera neza neza no kumusokoro w'icyo umwanditsi ubwe yavuze kubera ko buri jambo ryose yashyize hasi ryari rivuye ku Mana plenary inspiration bango buri jambo ryose uko ryakabaye n'Imana yagaritanze biratangaje uburyo akajambo koroke nko gushyira mu bwinshi no mu buke gahita gahindura imyumvire y'icyanditswe cyose ndabyumva kira nubango it's a whole theology nubango ni theology yose iri kunagana kugushyira mu bwisha gushyira mu buki cyo nagira abanyine nacyo nkivuge yuko ibyanditswe byose bako byose byahumetswe n'Imana nuko ibyanditswe muri rusange ari Imana yabitanze ariko na buri jambo ryose ari Imana yarisemo kubushake urabyumva buri jambo ryakoreshejwe ari Imana yarisemo